Mukaze nanone kuri Basi de Life TV. Bino amwe musa mumenyereye twageze ibiganiro bitandukanye. Umwe nanjye dufite uyu Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turagarutse mu byisho byacu byiza kandi nkomeje gushima abantu mwese mukomeza kwara natwe. Abantu mukomeza kuduha like, abantu mukora subscribe, abantu mukora share. Kose ni inkunga ikomeye mu mutwe. Noneho by'umwihariko abantu muduha comments, abantu mutubaza ibibazo. Nukuri turanezerewe kandi turanyuzwe ku bwanyu. Umuntu wese udukurikira ahantu hose aherereye mu bice byose by'isi, nukuri turamwifuriza ishya n'ihirwe mu byo akora byose. Kudufasha mudutera inkunga mubana natwe nukuri ni umugisha ukomeye. Turakomeje ibyigisho by'amabanga y'urugo. Ibyigisho by'amabanga y'urugo nukuri pe. Nkurikije abantu bajya bambaza ibibazo bijyanye n'amabanga y'urugo mbese inbox. Bivuze yuko nubwo abari abantu bajya baza basumbuwa bashaka kunuka cyangwa bamenyereka yuko ibintu nkora bitari byo, ni ukuri mbona yuko ahubwo ibibazo birahari byinshi. Kuko urebye umubare w'abagabo bambaza n'abagore, niyo mpamvu rero bino byigisho ugomba kubizaho noneho kenshi cyane kugira ngo ba bantu nyine bajya baza kumpondagura barusheho. Tugiye kurebera hamwe gutera akabariro ku bantu barengeje imyaka 60 by'umwihariko abagore. Ni icyigisho ngira ngo muhe agaciro. Umugabo wari we wese ubasha kubaza umugore urengeje imyaka 60 cyangwa se n'umugabo ufite umugore urengeje imyaka 60 kandi n'uwo mugabo akaba arengeje imyaka 57. Iki cyigisho kirabareba. Ariko n'abatoya nabo kuko ni ibintu bibarindiriye ni ngombwa yuko mubasha kubikurikira. Ariko by'umwihariko ndishakira abangaba bafite iyi myaka. Tugiye kureba ingaruka ziri mu ingaruka zo gutera akabariro ku buzima bw'umuntu w'umusaza cyangwa se ku muntu usheshe akanguhe. Ubwo mvuze umusaza ubona abakecuru nyine cyangwa se izina ni umukecuru ntabwo abantu benshi bagiye mbere. Umuntu ufite imyaka iri hejuru ho gato. Reka ariko mbyita. Ubu umuntu rero biramureba. Ubwo rero tugiye kureba hamwe icyigisho turebe ingaruka bahura nazo. Inziza n'ibibi bahura nabyo. Turifashisha igitangazamakuru cyitwa Actuality cyanditswe ku tariki ya 7/9/2016. Twifashishe n'umudokteri witwa Catherine Solano w'umuganga w'umusexologue, ndetse twifashishe n'umwanditsi witwa Isabel Sporta. Ni icyigisho cyiza cyane ngira ngo mbakundishe. Hari amakimbirane akunda kuboneka mu rugo rurimo abagabo bakuru cyane. Nagira ngo rero kino cyigisho nkigarure hano noneho mbisobanure neza. Buriya ubushakashatsi bugaragaza neza yuko gutera akabariro ku mudamu urengeje imyaka 60 ni itegeko, kuko birimo umuti ukomeye cyane. Ikintu gitangaje rero ni uko abadamu barengeje imyaka 40, 45 bakunda kuba bageze igihe cyo kudakunda amabanga y'urugo. Kandi buriya mukuri nkurikije ibyigisho nkunda kwigisha hano, hari ibintu umudamu agomba kurya agahora afite umubiri mwiza nubwo yaba yarageze no muri menopause. Buriya gutera akabariro biba bigishoboka. Nta myaka umudamu ashobora kubaho ariho atatera akabariro. Ubwo rero ikibazo ni ukuba umuntu atazi ukuntu abasha kwitwara. Ubwo rero abadamu mujya mukwepa abatware banyu mukababangamira mukabastresa, se ni ikintu cyo kugira ngo mumenye neza yuko ari ikintu cyo guhabwa agaciro. Hari uyu munsi abadamu bari mu myaka 40, 50 se babangamirwa n'abatware babo, nuko nabyishe mu cyigisho gishize yuko umugabo mu myaka gutera akabariro we imbaraga ziba ziri hejuru zigenda zimanuka. Ku mudamu we bitangira mbese nta mbaraga atanabishaka na gahoro, ariko mu myaka 35, 45 kuzamuka 50 nibwo abageze igihe cyo kumva akeneye gutera akabariro. Ubwo rero abadamu mujya mubikwepa. Nuko mufite ikibazo cy'ubwumagare, ibyigisho ndimo ndabibaha byabarinda kumagara. Hari n'ibyigisho nagiye nigisha by'ukintu wakora kugira ngo ubashe kutumagara nubwo waba utafite ibyo biryo hafi. Amavuta ubasha gukoresha noneho umusirebeko ukagenda neza. Ubwo rero ni ngombwa rero ko abadamu bamenya neza yuko gutera akabariro
uri kumwe n'umutware wawe ni hamere dakuka ugomba kubiha agaciro kandi ukabyitwararikamo neza. Noneho rero ubushakashatsi bugaragaza neza yuko ari amatembabuzi abagabo basohora mu mabanga y'urugo ari nka serumu y'abadamu ituma bahorana itoto. Noneho rero kubera yuko mu gihe kiriya myaka akenshi estrogene cyangwa umusemburo utuma umudamu ahora ameze neza iba yagabanutse, bivuze rero gutera akabariro kuri we ababikeneye kugira ngo imyanya y'ibanga ihore iheherejwe n'ariya matembabuzi y'abagabo ariyo twita sperme mu Gifaransa cyangwa sperme mu Cyongereza. Noneho rero ayo matembabuzi ni itegeko. Ubushakashatsi rero bukagaragaza neza yuko umudamu ufite imyaka 50 cyangwa kuzamuka utera akabariro ni umuti ukomeye ku ndwara y'umutima, mbese n'urukingo rukomeye ku ndwara y'umutima, ndetse n'abatangiye kurwara umutima n'urukingo kandi umuti ukomeye cyane. Nyamara ni ikinyuranyo ku bagabo bafite imyaka kuva kuri 50 rimwe kuzamuka 60 kuzamuka. Buriya ubushakashatsi bugaragaza neza yuko umugabo urengeje imyaka 57 ategetswe gutera akabariro nibura 11 mu cyumweru, kuko iyo birengeje uba ufite amahirwe yo kurwara umutima ndetse n'umutima ukabasha kuba wahagarara. Mujya mwumva umuntu ngo yararwaye umutima wacitse wahagaze, hari igihe yagikoze icyo gikorwa noneho kigahita kimucira imbaraga akahita mwuka ukaba uraheze. Bivuze rero ko abadamu ufite abagabo bakuru cyane mubyitondere. Mwaba mufite umushake cyangwa ubushyuhe bwo kumva bukeneye gukora amabanga y'urugo, ariko abatware banyu mushaka kubica mutabiramutse, niyo mpamvu rero inshuti yanjye kwirinda iruta kwivuza, mufashe nibura inshuro imwe mu cyumweru, kuko ni nabwo imbaraga ziba zihari, ndetse na refractory period ni cya gihe twabonye ko kiba kiri hagati y'inshuro imwe n'iyindi ku bagabo iba yabaye nto cyane. Bivuze rero yuko ni ngombwa yuko mubafasha noneho bakajya bakora amabanga y'urugo mu gihe gitoya gishoboka, noneho bikabarinda iriya ndwara y'umutima. Ubwo rero ukuntu ushobora kwipima nk'ayo mugabo kugira ngo umenye rero yuko ugifite imbaraga zo kujya gutera akabariro, niba ufite imyaka 50 irimo kuzamuka, shaka uburyo ki uzamuka ahantu uterere wenda nk'ahantu watera nka etaje ebyiri uzamuka hejuru n'amaguru, nunanirwa uzamenye yuko ibintu byo gutera akabariro ugomba kubihagarika. Cyangwa nuterera umusozi runaka ukagera ahantu ukumva ubuze umwuka neza ukumva ntabwo urimo guhumeka, uzamenye neza yuko imbaraga zawe mu gutera akabariro zidashoboka ari nkeya, ubihagarike, kuko nubikora nibwo umutima uzaca noneho ugire gute ubone ugize ibibazo bikomeye cyane ubashe no guhera umwuka ukaba wanapfa. Ubwo rero abadamu mufashe abagabo banyu bamwe mirirwa murira cyane cyane nk'abadamu bafite imyaka 40-45 mirirwa mubwa abagabo banyu mubatukagura ngo nta kintu bashoboye nta kintu bamaze, mwibuka yuko namwe mukiri batoya ntabwo bigeraga babashunagura, kandi kuko umudamu yagishaka ari mutoya hari mugisha batazi, noneho rero yarakwihanganiye nawe n'igihe rero cyo kumwishyura umwihanganira. Umutware gahoro murye neza umutegura ibiryo byiza abadamu uyu munsi ngo ntibagitegura, abagabo benshi bajya babimbwira ariko biba atari byo, biba ari isoni. Buriya umugabo uzamutegurire wenda azapange abimene, ariko nibura umwana abiteguye. Hari abagabo bagira ingeso mbi rwose baba bafite imyumvire na sikuntu, mbese umugabo udakunda umugore n'ibyo byaba yatetse yateguye ntabwo abiha agaciro, ariko we n'umutware wamukundana ni gute utamutegurira amafunguro? Iki ni ikibazo gikomeye cyane. Ubushakashatsi bwakozwe na Professor Yuyu wo muri University ya Michigan, ku bushakashatsi yakoreyeho ku bagabo n'abagore bagera ku 2,204 bafite imyaka 50-85 barimo babakoreraho ubushakashatsi kugira ngo barebe ingaruka bagira mu gutera akabariro, barimo bapima umutima wabo ukuntu uba utera cyangwa se niba badashobora kugira indwara y'umutima ihutiyeho, cyangwa se mo kimwe bareba yuko badashobora kugira imitsi yo mu bwonko ibasha guturika cyangwa igahagarara, baje kubona yuko abagore bagira imbaraga cyane muri iya myaka 50 irimo kuzamuka, naho abagabo bo nta mbaraga baba bafite. Baje kubona neza yuko umugore kugira ngo noneho agire imbaraga mu bijyanye n'amabanga y'urugo kandi n'umutima we utere neza, nuko agira kujya kwishimo bya bintu bitwa orgasme. Abagore mutaragiye kuri orgasme rwose
reka bakomeze abatware banyu babafashe uko byamera kose kugira ngo mugere kuri kira kintu kuko niyo gituma mukomeza mukomeye nyine. Noneho rero umuntu wageze kuri orgasmo umudamu urangije imyaka 50-60 kuzamuka akagera kuri orgasmo kwa akoza amabanga y'urugo n'urukingo rw'indwara y'umutima kandi n'urwaye indwara y'umutima igenda ikiranyine. None hari ku bagabo bafite imyaka 50-70 kuzamuka ni ikibazo gikomeye cyane, baba bafite inshuro ebyiri amahirwe yo kuba barwara umutima n'imitsi ikaba yacuragurika yo mu mutwe mu bwonko cyangwa se n'iy'umutima bakaba babasha kuba bapfa. Niyo mpamvu rero ari ikibazo kuri bo. Noneho rero uko umugabo afite iriya myaka agera kuri bya byishimo byanyu bita orgasme nibwo amahirwe yo kurwara umutima aba arimo kujya gute kwiyongera, kuko kiriya gikorwa kibayeho biba byishimo bya nyuma umutima utera ukuntu bigatuma noneho umuntu ashobora kugira ikibazo kubera ubuzima bwe buba butameze neza. Ubwo rero ngaruke ku biryo, ibiryo ni umuti ukomeye cyane. Abagabo bafite abadamu babitaho rwose ntabwo bajya bagira muri bino bibazo. Abagabo bagira bino bibazo kuko n'abagabo bafite abadamu batamwitaho umuco uba waranacitse ngo abagabo nabo bajye bataha bitekere ibyo bintu rwose. Abadamu reka bibahane by'umwihariko abadamu batoya, ndabizi neza yuko nawe mujya mumurikira ni ngombwa yuko igihe cyose umenya ko umutware wawe ugomba kumutegurira ibintu bimufasha kugira ngo nawe agufashe. Buriya kindi gikorwa utakwifasha ni igikorwa umutware wawe agomba kugufashamo. Ni ngombwa rero yuko ubasha kugira gute kuba ubasha kumutegurira amafunguro ameze neza. Ubwo rero hari umuti babonye neza yuko kuri babareye abasaza ibintu bagomba gukora rwose bitari mabanga y'urugo nyine penetration nicyo tuvuga kwinjira mu myanya y'ibanga imbere bagomba kubihagarika bakajya bakora icyo twita bashobora gukora gukora kissing basomana gusa n'abadamu babo ashobora kumukorakora uko abishaka mbese mu kanwa rwose bakise amoko yose uko ubyumva ariko ibintu byitwa kwinjira mu myanya y'ibanga y'umudamu ukabihagarika. Niba ufite iki kibazo cy'uko unanirwa vuba iyo uzamuka umusozi cyangwa se ukagira ibibazo ni ngombwa kubihagarika. Ubwo rero ni ngombwa rero yuko abadamu mubiha agaciro kandi nubona ibibazo bikomeye cyane mujye no kujya gute mukore teste mujye kwa muganga mushake umuganga ubafasha ujye bakurikirana kugira ngo ibintu byose bigende neza. Ese nta kindi kintu ushobora kuba wambwira nyakiye muri komenti nyumvishya kwica no kura like kura subscribe cyangwa se abone kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe kugira ngo turusheho gusangira ibi byiza. Igiciro kwa namwe kubona yego dufate uyu mugore nawe utaha muri video ikurikira. Bye.